Uyu munsi ni umunsi wo kwishimira intambwe ikomeye kandi ishimishije tumaze kugeraho nyuma y'imyaka 28 u Rwanda rwibohoye. Ikindi kandi nkuko tubizi mu myaka 28 ishize uruhare rw'ingabo z'u Rwanda ntirwagarukiye gusa mu kubungabunga amahoro n'umutekano. Ahubwo ingabo z'u Rwanda zarenze ibyo, zikora n'ibikorwa by'amajyambere, zitanga umusanzu ukomeye mu iterambere ry'ubukungu, mu iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage ndetse no mu bijyanye n'imiyoborere myiza. Urugero rwa hafi ni uyu mudugudu w'icyitegererezo tumaze gusura ndetse twaje gutaha uyu munsi ndetse n'ibindi bikorwa bijyanye nawo. Ibikorwa byubatswe n'ingabo z'u Rwanda ku bufatanye n'izindi nzego za leta n'abaturage nk'uko nabivuze bose barangaje imbere n'umukuru w'igihugu cyacu. Tukaba twaje kugira ngo tubagezeho impano y'ibikorwa remezo mwagenewe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndetse akaba yarifuje ko tubibashyikiriza ku mugaragaro kuri itariki ya 4 z'ukwezi kwa 7 ku munsi wo kwibohora. Ni impano igizwe n'ibitaro bya Munini twatashye uyu munsi. Ni impano kandi igizwe n'amashuri meza mwabonye niyo tumaze gusura mu kanya gashize. Ni impano kandi igizwe n'umudugudu w'icyitegererezo watujwemo imiryango igera kuri 48 cyane cyane igizwe n'abatari bishobe cy'abatari bafite aho batuye. By'akarusho rero iyo mpano kubera ko umukuru w'igihugu yumvaga ko igomba iyo mpano igizwe n'ibyo byose mvuze igomba no kubira ahantu hagendwa, ikiyongero cy'akarusho nuko iyo mpano igizwe kandi n'umuhanda wa Huye Munini Kibeho naho twatashye uyu munsi. Ndagira ngo rero mbasabe baturage ba Nyaruguru gufata neza iyi mpano y'umukuru w'igihugu y'ibikorwa remezo twatinguye uyu munsi. Tubifate neza, twumve ko ari ibyacu, tubigire ibyacu, ariko tunabibyaza umusaruro, umusaruro utuganisha ku iterambere. Mu by'ukuri ni impano itagomba kudupfira ubusa, ahubwo ni impano izayunganira wa musingi twavuze w'iterambere tumaze kugera mu myaka 28, ariko urugamba rw'iterambere nk'uko mubizi ntirurangira ahubwo rurakomeje. Nagira ngo kandi rero nababwire ko uyu munsi ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 7 hirya no mu gihugu hari n'ibindi bikorwa byinshi byagejwe ku baturage bo mu tundi turere, nabyo birimo amazi, amashuri, amashanyarazi, imihanda n'ibindi. Ibikorwa remezo ni inkingi ikomeye mu iterambere ry'ubukungu twese turabizi. Guverinoma y'u Rwanda rikaba yizeye ko muhereye kuri ibikorwa remezo muziteza imbere nk'uko nari maze kubivuga, mukabyaza umusaruro utuma ari iterambere ry'ingo zacu abaturage b'Abanyaruguru, ari iterambere ry'igihugu muri rusange rikomeza kugenda rijya imbere. Ubundi igihe nk'iki ngiki ni igihe cyo kwishima, ntabwo mbabwira ijambo rere cyane, ni igihe cyo kwishima ibintu byagezweho, ariko tunareba imbere urugendo rudutegereje. Nk'uko nabivuze urugamba rwo kwiteza imbere ntabwo rurangira, rwo rurakomeje kandi rugasaba imbaraga za buri wese. Aba nkaba nagira ngo nongere nkangurire urubyiruko kuri urwo rugamba rwo kwiteza imbere rimwe rureba cyane. Mugire imbaraga nyinshi, mukore bateza imbere, biteza imbere igihugu, hanyuma twese tubeho mu mutuzo mu ngo zacu ndetse no mu gihugu cyacu. Nkaba rero nagira ngo nongere mbashimire kandi mbifuriza nanone gukomeza kugira umunsi mwiza wo kwibohora. Murakoze.